Fata feri comedy twaye. Nko mu muhanda. Beti irenze umuturage. Beti ni umushoramari uzwi n'igihugu, ku buryo ajya gushora imari ye babizi. Rero wowe nimba ushora amafaranga yawe ntushyiremo n'urugero, azayakurya da. Ubwo rero jya mbabwira inama, nkababwira ati: "Urubyiruko, betting ntabwo ari iy'urubyiruko." Betting ikinwa n'umuntu wabonye amafaranga ahagije, kandi nabwo akayakinisha mu rugero, agakina amafaranga atazamugira ingaruka ku mibereho ye. Wowe urafata amafaranga ugashora 10,000, ugashora 30, 50, ukagera muri 70 ureba. None se reka Mwarasaze. Reka nkubaze mudogo, njyewe niba ikipe mba nyizeye ko izi gukina, barangiza bakayitsinda, urumva njyewe nyiterekeho 50,000, indi nyishyiriyeho 20. Njyewe ejo bundi kazungureho kwa Sekamana yarabetinze arya 500,000. Njyewe rero yari yarambwiye ati: "Nawe uzabetinga," ati hari ubwo Uzabetinga. umuzungu yagukubira ukayirya 2,000,000. None za 2,000,000 sinziriye, na 70 nifitiye, nayo muzungu arayajyanye. Njyewe uwo muzungu rero nshaka ngo mumunyerekamo ibyayo. Nkafure, mva nkubwire neza, iyo kipe yari kubiye kangahe? Yari kubiye 30. Umva nawe nk'ayo mafaranga. Nawe thinking, tekereza neza, utekereze neza uzengurutse, ubona ikipe ifite n'amahirwe yo gutsinda ibikubiye rimwe na cyangwa ikubiye kabiri, wenda kenshi wenda iri butsinde ibikubiye nka kabiri. Noneho urafata ikipe iri muri 30, iyo ngiyo iri hasi cyane. Oya, yo ndayizeye rwose Uburyo itanatsinda. Iyo ndayizeye, irataka ikagukubita amashoti, ikaguhata ishoti mpaka ibitego bikinjira. Urayizeye se? Ni so wakubyaye, na so araguhemukira. Noneho ikipe wumva gusa Na bene iyo utaranamenya ngo banjyana aha amafaranga yaturutse. Ntibananjyanire umugore rero, reka rero. Umugore wamushese ikagira inkuru mbwira. Njyewe umugore nari maze iminsi ntamuhahira, nagurishije isambu. Isambu ishiriye kuri beti, ngurisha amatungo nari nifitiye ashiriye kuri beti. None umugore ejo bundi nari ngiye guhaha, ndavuga nti: "Reka mbetinga ariyongera, amafaranga aza ni menshi, tugure n'ibishyimbo nabyo twari twifitiye." None byose umuzungu arabijyanye, n'umugore aragiye. Ni ukuvuga ngo umugore aragiye, arakwanze kubera ko betting yakubaye imbata, nta kintu gikora ukora, wirirwa mu None akazi ari betting. None se reka nkubaze mudogo. Ndakumva. Njyewe ko nkubwira ibibazo byanjye ntubyumve, njye nkora ikosa mu mudugudu mukamana. Njyewe uyu muzungu muramukorera iki? Rero umuturage, ariko tugendera ku mategeko agirizweho, kandi tukabahereza n'inama zizabafasha mu kubaho Reka rero neza mudugudu mu rugo nkusaba rwawe. agatekerezo: mpereza aho ngaho 50,000, ngende nizanire umugore, mbone yagaruka mu rugo rwe, ahasigaye ubundi nzayakugarurira. Repeat. Ningira. Repeat again. Ngo ngire gute? Nguriza 50,000. Ujye kubeti? Boya, ntabwo ndabetinga, ndazana umugore. Wowe umugore, ni ukuvuga ngo umugore we mumaranye imyaka nk'ingahe uri muri betting, arinze agenda, yararambiwe. Ni ukuvuga ngo nta kintu gikora, wirirwa muri betting. None ngiye nguha amafaranga wongere ujye muri ya betting bayatware? Njye se ko nahita nkutambikana ukanishyura ako kanya n'utwo waba usigaranye? Mukamfunga se muzafunga. Umva nkubwire. Uriya muzungu nanjye mwamufunga, kuko najyayo narukemura. Uriya ni umushoramari, ashora imari ahantu hose. Ubu mu gihugu abantu bakina beti ni benshi kandi baribwa gutyo. Hari n'abapfa baturutse muri betting bitewe n'uburyo mushora. Ubundi barakubwira ngo betinga mu rugero, kandi noneho ubetinge amafaranga wumva yuko unataye mu muhanda agatoragurwa n'abandi atakugiraho ingaruka n'umuryango wawe. Wowe nufata beti ukayifata nk'aho iri mu nzu iwawe, ikipe uba washoreyeho ntabwo ari ikipe waremye. None mudogo, ndakora iki? Ikintu ukora rero, kubetinga, betinga gake. Nubona iyo kipe ikubiye irenze kabiri wari uyizeye, yireka ushaka ibindi ukora, ayo mafaranga uyashore mu bindi, nibyunguka bikunguka amafaranga y'umurengera. Excuse me, boss. You have a text message.